Nk'uko nari maze kubabwira rero tugiye kwiga ijambo ry'Imana. Nk'uko tumaze iminsi twiga urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso, tugeze mu gice cya kabiri. Abefeso igice cya kabiri, uyu munsi turiga duhereye ku murongo wa kane tugeze ku murongo wa gatanu. Ubushize twize ku murongo wa gatatu, tureba uburyo Pawulo ubwo yatangiraga kino gice cya kabiri yandika rwandiko rw'Abefeso, yandikira Abefeso, yari ariho ababwira kahise kabo cyangwa se ababwira icyababayeho kera mu mateka, uburyo byabagendekeye, akomoje nanone kandi ku cyabaye kuri Kristo Yesu, ngo imbaraga z'Imana za Mwuka Wera zazuye Yesu Kristo mu bapfuye, bityo izo ni nazo ngo zikorera mu bizera cyangwa se zikorera mu bakijijwe bo muri Efeso n'abahandi hose. None igice cya kabiri atangira avuga ngo namwe yarabazuye, nko kugaragaza ko aba yandikira Abefeso nabo bari mu bazutse, bari mu bagize iyo encountering cyangwa se ko guhura na Mwuka Wera, nabo abasha kubazura nk'uko yazuye Kristo mu bapfuye. Twagiye tureba cyane icyo uku kuzuka gusobanuye, ndetse n'urupfu bari bapfuye kugira ngo hajye kubaho necessity y'umuzuko, kuko twabonye yuko ntago bisobanuye yuko bari bapfuye nko kuvuga ngo bendaga gupfa cyangwa bagiye kugera ahantu bapfa, ahubwo Bibiliya yigaragaza ko bazutse nk'abantu bari already dead, bari bapfuye. Ntabwo ari ibintu byendaga kuba hanyuma bikaba bitakibaye, ahubwo byari byaramaze kuba. Niyo mpamvu gukurwa muri iyo state byitwa kuzurwa, ntago byitwa gukizwa ingorane cyangwa se ibyago cyangwa amakuba, ahubwo ni ukuzuka nk'umuntu wari upfuye. Tubona ko aba bantu uburyo bari bapfuyemo bwari uburyo ngo bagendera mu bintu, bakurikiza imigenzo runaka, ngo bagakurikiza umwami utegeka ikirere ari we mwuka ukorera mu batumvira. Bavuga ngo ni abantu bapfuye ariko bafite ibindi bintu bibakipinze bize barimo barakora. Ibyo duhita tubona yuko uburyo bwo gupfa kw'aba bantu, niba ari uko bimeze, niba ari abantu babayeho runaka, bakora ibintu runaka, bafite ibyo bagenderamo n'ibyo bakurikiza, bafite uwo bumvira, bafite umutware runaka, bivuze ngo abo bantu buzuye mu mihanda, buzuye mu masoko, buzuye mu mashuri, n'abantu duhura dukubitana imitego buri munsi, n'abantu baduteze amatwi aka kanya, kubera yuko bigaragara ko urupfu bapfuye ni urupfu n'ubundi rwimvovingamo ibikorwa runaka bari gukora, ari byo bibatwara, ari byo bibagenga. Bityo uru rupfu ntabwo ari urupfu rwo kuba umuntu yashyinguwe akagira usororo, ahubwo ni urupfu rwo kubaho umuntu yigometse ku Mana atumvira Imana. Ni urupfu umuntu, ni ubuzima umuntu aba abayeho ategekwa cyangwa se agengwa n'uyu mwuka ukorera mu batumvira. Uwo muntu uteye atyo, ugenda atyo, ufite iyo migendere imeze ityo, niwe muntu Bibiliya yita ngo arapfuye. Bityo abo bantu ni abantu dushobora kubona igihe cyose, ni abantu bapfuye bameze batya. Hanyuma rero ubushize mu murongo wa gatatu twabonye ko Paulo noneho yongera akavuga ngo ibi bintu usibye ko tuvuze ngo byababayeho, ngo namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye, ahita none avuga ngo natwe, Paulo nk'umuyuda, nk'umuyisirayeli, akongera nawe akishyira mu mubare w'abantu bari bapfuye nawe. Ntabwo ari experience yari ifitwe n'abanyamahanga bo muri Efeso gusa, ahubwo n'abisirayeli ubwabo na Paulo ubwe yari ngo natwe twese twahoze muri bo. Uvuga ngo ni ikintu kitasize n'abisirayeli ubwabo aribo bitwa ubwoko bw'Imana. Icyo kintu urwo rupfu ntago nabo rwabasize inyuma, ahubwo nabo ngo bahoze muri bo, ngo bakurikiza ibyo kamere yabo yifuza, ngo bagakora ibyo kamere n'imitima byabo byishakira. Mu yandi magambo, uyu muntu upfuye ni umuntu ushaka kureba uwo ari we, ushaka kureba uko ameze n'imimerere ye, ni umuntu ngo ukora ibyo kamere yifuza, agakurikiza ibyo kamere n'umutima we byishakiye. Tubona yuko ari abantu bameze batyo. Rero Pawulo nawe yongeye gushimangira ko nabo nubwo ari Abayuda, ntabwo mu by'ukuri bafite ubundi buryo hari ukundi bari bameze gutandukanye n'uko abanyamahanga, ahubwo avuga ko nabo bari bapfuye. Ndetse akagaragaza ko twabonye uburyo
Pawulo uko avuga ngo bakurikizaga kamere ngo ibyo yifuza bagakora ibyo imitima yishakira. Twarebye ubuzima bwa Pawulo mbere yo gukizwa, tubona ko yari umuntu ushishikajwe cyane n'idini. Tubona mu Bafilipi igice cya gatatu ko yari umuntu ukora iby'idini rwose ushishikaye uri imbere, ndetse ngo ku by'amategeko, ku byo agakiza kazanwa no kumvira amategeko, yari inyangamugayo. Nta kintu wari kumushinja mu mategeko urebeye inyuma. Mu yandi magambo, aba bantu bari bapfuye bazize ibyaha n'ibicumuro byabo byo bagenderagamo, bimvovingamo n'abanyedini. Abuzuye mu madini ni abantu buzuye ku gatuti, ni abantu bari bicaye mu madini bumva ibyigisho umunsi ku wundi, basoma Bibiliya, basirimba, baririmba, bakora byose, ndetse bamwe ni n'abigisha b'ijambo ry'Imana. Ariko nyine Pawulo avuga yuko nawe nk'umwe muri bo ibi bintu nawe ariko byari bimumereye, ariko nawe yari yapfuye nk'abandi bose. Bavuga uyu muntu uri mu idini usenga amasengesho y'urudasiba, akiyiriza kenshi gashoboka, agakora ibintu byose idini ryagennye, Pawulo avuga yuko uyu muntu neza neza aba ari mu cyiciro kimwe na wa wundi witura mu miferege, akaba mu cyiciro kimwe na yandaya itega ku muhanda, akaba mu cyiciro kimwe n'umuntu utarakandagira mu rusengero kuva yabaho. Rero niyo mpamvu Pawulo nawe yishyira mu mubare w'aba bantu nabo bari bapfuye bazize ibyaha n'ibicumuro byabo, nabo ngo bahoze muri bo. Ndetse twabonye mu Bagalatiya avuga ngo dore natwe ngo twavuze turi Abayuda ntituri abanyabyaha mu banyamahanga, ngo ariko tumenye yuko umuntu adatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Kuko ngo natwe Abayuda byadusabye kwizera kugira ngo dutsindishirizwe bitavuye ku mirimo yacu. Nibyo bintu Pawulo akomeza kugenda agaragaza. Bityo twabonye ko umuntu wese ushaka gukizwa n'imirimo ye, ufite ibintu akora yita byiza, umwikirisha amategeko, uwo nawe bizarangira arimbutse kubera ko atizeye umwana w'Imana Kristo. Uyu munsi rero umurongo wa kane uravuga ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo. Gatanu kavuga ngo kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwabakijije. Muri atre parateze, Pawulo amaze kuvuga akahise k'Abefeso n'uburyo ngo bari bapfuye bazize ibyaha n'ibicumuro ngo ibyo bagenderagamo kera, nawe akongera kwishyira mu mubare w'abo bantu batwarwaga n'ibyo bintu nk'umuyuda n'abandi bayuda bene wabo bagenzi be bose nta uvuyemo, noneho ameze nk'uhinduye umurishyo. Ahinduye umurishyo noneho atangiye kuvuga urundi rurimi, atangiye kuvuga iyindi nkuru iri otherwise cyangwa se ihabanye n'ibyo ngibyo yamaze kuvuga bya kera. Uburyo byari bibomereye, uburyo ngo bari bapfuye, uburyo bakurikizaga kamere yabo, bagakurikiza imigenzo y'iyi si, bagakurikiza umwami utegeka ikirere ngo ariwe mwukorera mu batumvira, bagakurikiza ngo ibyo kamere yifuza, bagakora ibyo kamere n'imitima byishakira, kandi ngo ku bwa kavukire ngo bari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Hanyuma ahita yongera Pawulo, niba muri gukurikira neza, ameze nk'uri gutanga testimony yaho yahoze naho abandi bose bahoze, hanyuma akongera akavuga n'ukuntu byaje guhinduka. Testimony ya Pawulo turi kuyibona muri mirongo itanu kuva ku murongo wa mbere kugeza mu murongo wa gatanu. Testimony arayirangije kandi ivuga rwose buri kintu cyose niba ariko navuga. Iyi testimony irimo n'amadetayi mirongo itanu yonyine. Ngo ariko Imana, atangije rino jambo nyine rigaragaza yuko agiye kubara iyindi nkuru ihabanye n'ibyo yavugaga hejuru. Hari ibintu byabaye, hari ibintu narimaze kubabwira, ariko hari ibindi byaje kuba. Nicyo kintu ari kugaragaza, hari ibindi bintu byaje kuba. Rubango byari kuba biri worthless iyo Pawulo agarukira kuri uyu murongo wa gatatu, akaba tubwiye ukuntu kera byari bimeze, akatubwira akahise kabo, akahise kiwe, akatubwira ukuntu yakurikizaga kamere, akatubwira ukuntu ku bwa kavukire yari uwo gucirwaho iteka, nta mwihariko yari afite nk'umuyuda, ndetse n'abandi bose bagombaga gucirwaho iteka. Iyo agarukira aho ngaho, nta kintu yari kuba atubwiye, nta kintu yari kuba atubwiye. Ni nayo mpamvu
bavandimwe iki gice tugezeho none ino section guhera ku murongo wa kane ari igice cy'ingenzi cyane kigaragaza noneho ukuntu Pawulo byaje kumugendekera nyuma y'aha ngaha ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi Imana ngo ni umutunzi w'imbabazi ibi bintu twagiye tubibona cyane mu gice cya mbere twagiye tubona ukuntu ngo Imana iri rich in mercy cyangwa se ifite ubutunzi bw'imbabazi bwinshi cyane ifite ubutunzi bw'imbabazi bwinshi ku buryo muri ubwo butunzi cyangwa se muri ubwo bubiko bwinshi ariho yakoze igaprovidingira bano bantu muri ubwo bubiko bwayo niho yafashemo muri ubwo butunzi bw'Imana ngo butagira akagero nibwo yakozemo irangije ihereza bano bantu turaza kureba icyo yabahaye reka nsome uguhera mu murongo wa karindwi w'igice cya mbere mwumve niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri noneho ngo ubwo butunzi ngo ubwo yadushagirijeho bukatubera ubwenge bwose no kumenya itumenyesheje ubwiru bw'ibyishaka kubw'ineza y'ubushake bwayo ariyo yagambiriye kera kugira ngo ibihe n'ibisohora ibone uko iteraniza ibintu byose muri Kristo ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi aha ngaha twabonye muri no mirongo kuva kuri karindwi kugeza kwa munani uburyo ngo Imana ari umutunzi mu buntu ijambo ubuntu ritandukanyemo n'imbabazi ariko ijambo ubuntu rifite nanone aho rihurira n'imbabazi kubera yuko ubuntu bw'Imana nibwo bwatumye tugirira imbabazi ni ukuvuga ngo ntabwo kimwe cyabaho ikindi kidahari ubuntu bw'Imana nibwo bwayisunikiye kutugirira imbabazi kutubabarira nibwo bwayisunikiye kutubabarira rero ibi bintu byombi yaba ubuntu bw'Imana yaba n'imbabazi zayo byose ngo ibifite ku bwinshi ni umutunzi wabyo Pawulo yavuga ngo ubutunzi bwayo ngo kuko ari umutunzi w'imbabazi mu cyongereza ngo he is rich in mercy umutunzi w'imbabazi ntabwo ari kuvuga ngo umuntu utunze imbabazi ahubwo ari kuvuga umuntu ufite imbabazi ku bwinshi ntabwo ari ukugiraho portion yazo nkeya ahubwo ni ukuba izifite nyinshi in abundance cyangwa se azifite ku kigero cyo hejuru ibyo rero nibyo ngo byayisunikiye ngo Imana kuko impamvu agiye kuvuga ibyo avuga hepfo ngo kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo Imana Paul ari kutwereka origine yo guhinduka bazima kwacu ibi ni ibintu nakomeza kwensistaho no mu mirongo iri gukurikiraho ndaza kubibereka nuvuga ngo Pawulo ari gucengera nko mu mutima w'Imana agashaka gupenetratingamo akaduhishurira ahantu byakomotse isoko y'imbabazi twagiriwe cyangwa se bagiriwe bano bantu yaba Paulo n'abo yandikira ari nabyo natwe turibuze kurebaho yuko uburyo bitugirirwaho agacengera mu mutima w'Imana akareba neza ahantu imbabazi z'aba bantu zaturutse ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi iri jambo ntabwo Paul impamvu ibyo hejuru yaramaze kubivuga ari nabyo bigena yuko bihita bigaragaza rwose ubutunzi bw'imbabazi z'Imana aho bushingiye reka mbibereke iyo Paul avuga ngo namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye iryo jambo ubwaryo bavandimwe niba nk'abantu bene data bari hano bizera barabizi iyo ugiye kubwiriza umuntu ubutumwa bwiza ntubashe kumumenyesha no kumugeza ku understanding cyangwa kugusobanukirwa yuko umwana w'umuntu kubw'icyaha yapfuye yatandukanijwe n'Imana bityo apfuye ntabwo icyaha ari uruguma cyazanye ntabwo icyaha ari uburwayi urwaye hanyuma ngo baraguha treatment ukire ntabwo icyaha ari umuntu w'indembe uri muri intensive care ahubwo icyaha
ni ikintu cyazanye urupfu mu isi, bityo umuntu wese kigezeho arapfuye arapfa, nta buhumyi, nta no gutera kuka abafite. Impamvu nzanye iyo nosiyo ni uko iyo nosiyo ubwayo cyangwa se uko kuntu byagenze, uko gupfa k'umuntu niko kuri buze kunesesitetinga yuko imbaraga zimuzura ntago zishobora na rimwe guturuka kuri uyu muntu ubwe. Nuvuga ngo umuntu abashije ku understandinga cyangwa se guhishurirwa yuko uyu muntu apfuye ari mu rupfu, impaka zose zijyanye no gukorera agakiza zakemuka. Kuko umuntu yatangiye kuburana no guharira yuko hari ibintu yakora kugira ngo bimugeze ku gakiza, agatangira kwishuka yuko hari ikintu hari yakora kimugeza ku butungane Imana imusaba giturutse mu mbaraga ze. Uwo muntu ntago aba ari yakandastendinga ko apfuye, kuko amaze kumva yuko apfuye ntabwo ashobora kwishuka ngo hari icyo nakora, kuko umuntu upfuye nta kintu yakora. Ufashe urugero rw'urupfu rusanzwe, ni ikihe kintu umurambo wakora? Ugiye mu mva ugafundura ukamubwira ngo sohoka, yasohoka. Nuvuga ngo umuntu ubutumwa bwiza bukwiye kuba bushinze imizi yabwo mu kuba icyaha cyaramaze kwangiza umuntu ku rwego rw'uko apfuye. Kumwangiza mvuga ntabwo ari ukumuzanira ibikomere bimwe na bimwe cyangwa ngo abe wenda ari uburwayi afite ku buryo wamuha imiti yoroshye agakira. Harabigisha b'inyoma basigaye barahinduye imvugo y'icyaha kugira ngo bagabanye uburemere bwacyo, bakavuga we make mistakes, bakacyita ngo ni mistakes, ngo ni amakosa. Ku buryo niyagiye kugira ngo akosore amakosa yakoze yirukanyira ku mutherapist akavuga ati hari wenda amakosa ngira yambase, hari ibintu binibi byangiza imbata, ngira inama psychologically mu mitekerereze menye uko nabyirinda. Cyangwa se bakamubwira ati mumushakire aba counselors bamugira inama ujye uburyo yajya yirinda mistakes. Ariko bavandimwe, icyaha ni icyaha ndetse ni kibi kirica, icyaha kiri deadly. Rero aho ngaho niho Paul akomora umurongo wa kane akavuga ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, kuko ari nuvuga ngo bitangirana n'Imana, kuko wa muntu we uturutse hejuru tumaze kubona yuko nta kintu cyamuvaho, nta kintu wakwexpectinga kumurambo. Nuvuga ngo ukiri ku murongo wa gatatu bakakubaza ngo none se uyu muntu araza gukizwa ate? Ibintu byose uri buze gusubiza nta na rimwe bikwiye kuba bituruka kuri uyu muntu. Utangiye uvuga ngo wenda ngo araza gusenga ngo amasengesho y'iminsi ngo fata yitatu ngo ibyo bintu bikurweho, nabyo yakora. Ubwira gufata yitatu umuntu muzima, uyu nguyu warapfuye. Ntabwo wavuga ngo uyu muntu noneho ubwo yagenderaga mu byaha n'ibicumuro agakurikiza umwami utegeka ikirere, agakurikiza ibyo kamere n'umutima we byishaki ngo noneho nabihagarike uwo mwami utegeka ikirere atangire ntakamwumvire. Urabwira umuntu upfuye ntabwo ibyo bintu bishoboka. Niyo mpamvu Paul akomora iyi nyigisho mu kuba Imana ari umutunzi w'imbabazi. Nuvuga ngo hagomba kuba hariho imbabazi z'Imana kandi ku bwinshi kugira ngo uyu muntu abashe kuzuka, kugira ngo uyu muntu abashe kuba quickened, kuzuka kuva mu bapfuye. Niyo mpamvu avuze ngo natwe twahoze muri bo mu murongo wa gatatu. Mu yandi magambo, ikintu cyatubayeho kugira ngo tube tutakiri muri bo, tutakiri abo kugirwa umujinya nk'abandi bose twasizeyo, ni uko Imana ari umutunzi w'imbabazi. Mu yandi magambo bavandimwe, imbabazi z'Imana ni ryo zingiro ry'ubutumwa bwiza, niyo nkuru nziza ku mwana w'umuntu w'umunyabyaha. Kuko umwana w'umuntu kuva yacumura nta kintu na kimwe ashobora gukora kibasha kugera ku Mana. Iyo usubiye inyuma mu Baroma, mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma, mwumve ino mirongo, ngiye gusoma imirongo mike mu bice bitandukanye, mwumve. Wumve igice cya karindwi umurongo wa 15 Abaroma. Sinzi ibyo nkora, kuko ibyo nshaka atari byo nkora, ahubwo ibyo nanga akaba ari byo nkora. Ariko ubwo nkora ibyo nanga
nemera ibyo ubwo nkora ibyo ndashaka nemera ko amategeko ari meza nuko rero noneho sijye ubu nkibikora ahubwo ni icyaha kimbamo nzi yuko muri jye ibyo ni ukuvuga muri kamere yanjye nta cyiza kimbamo kuko mpora nifuza gukora icyiza ariko kugikora ntako uyu ni umurongo Paul avuga ngo nzi yuko muri jye ibyo muri kamere yanjye ni ukuvuga ngo muri kamere yanjye ngo nta cyiza kimbamo impamvu nta cyiza kimubamo ngo nuko ahora yifuza gukora icyiza ariko kugikora ntako iyo yigiye imbere mu gice cya munani avuga andi magambo akomeye umurongo wa karindwi ngo kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira umunani akavuga ngo erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana ngo nzi yuko muri jye ibyo ni ukuvuga muri kamere yanjye nta cyiza kimbamo nta cyiza kimbamo ngo kubera yuko mpora nifuza gukora icyiza ariko kugikora ntako umuntu uri hano aka kanya uhora ashaka kugira ibyo akora yuzuza kugira ngo Imana imwemere arabizi ko igihe yatangiriye nta na rimwe arabikora ngo abisohoze kandi kuba atarabikora ngo abisohoze Imana ihita ivuga ngo uwo muntu iyo ashaka kubihirimbanira ngo byose abisohoze byarangira bikamunanira ngo ahinduke ikivume sinzi niba ibyo byanditswe muzi neza yuko ari Imana yabitanze Abagalatiya gatatu murongo wa cumi uravuga ngo abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni ibivume kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikore vuga ngo nubihirimbanira ushaka kubyuzuza byose ntubikore urahinduka ikivume rero nuvuga ngo niba ushaka gutsindishizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko ugomba kubyuzuza byose niba rero unyumva aka kanya ubu ntibigishobotse kubera ko ubu tuvugana wamaze kubyica ibyo keretse ndi kubibwira umwana utaravuka ariko nawe amaze kuvuka iryo tegeko ryahita rimufata kuko abavutse kwa Adamu rero bavandimwe ndagira ngo mbereke ko inzira zose zifunze zo kuba umuntu yakiranuka abikesha ibikorwa bye inzira zose zirafunze zo kuba umuntu yakwitwa intungane umuntu yahagarara imbere y'Imana adafite icyasha abikomoye ku bikorwa yakoze abikomoye ku masengesho menshi yasenze abikomoye ku kwiyiriza yakoze abikomoye ku gutanga icya cumi n'amaturo abikomoye ku kugemurira abarwayi no kubasengera abikomoye ku gufasha abatishoboye abikomoye ku kubwiriza no kuba umupastori no gukorera Imana no kurira imisozi ibyo bikorwa byose nk'uko twabonye Paul yibara mu bantu bari baciriweho iteka nyamara aravuga ngo no mu bantu burungano rwe nta muntu n'umwe wigeze amurusha gukorera ijuru nta muntu wigeze amurusha imirimo myiza mu burungano rwe yitwaga nta makemwe rero icyo nicyo akomeza gushimangira hano mu Befeso akagaragaza rwose yuko Imana igomba kuba iri itunze imbabazi nyinshi ari umutunze rich in mercy ari umukire ku bijyanye n'imbabazi ntabwo ari umuntu utunzeho imbabazi nk'uko uvuga ngo ntunze inka ukaba ufite ebyiri cyangwa eshatu ahubwo ni rich in mercy ni ukuvuga ngo ni umukire imbabazi ze ni ziri rich sinzi ijambo ryo mu kinyarwanda ryumvikana nakoresha kugira numvikanishe izo mbazi z'Imana ukuntu ari nyinshi Imana izikungahayeho wenda reka mfe gukoresha iryo nubanga Imana ikungahaye ku bijyanye n'imbabazi iyo niyo noneho ibyo byavuyemo kuko tumaze kubona ko umutima wabaye akahebwe nta kintu cyiza gishobora kuwusohokamo ibikorwa by'umuntu ari byo bisohoka mu mutima nk'uko tubibona muri Mariko ngo bisohoka mu mutima w'umuntu byose ni irari ry'ubusambanyi ni ubuhehesi ni ijisho ribi ni ugutukana ni ukuroga biriya byose ngo nibyo biva mu mutima w'umuntu rero ni nabyo umuntu akora n'intoki ze ibyo rero nta kintu na kimwe gishobora gukiza umuntu ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima
na Kristo. Iki nacyo ni ikindi kintu gikomeye muri izo mbabazi z'Imana imaze gukoramo iduhaho, hanyuma ngo bituma birizatinga bibyara guhinduka n'abazima na Kristo. Vango ubwo Kristo yapfaga turaekanze mbereke uno murongo uhereye ku murongo wa gatandatu, ntabwo turawiga ariko reka nkwifashishe. Nuko ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka, turi muri Kristo Yesu. Vango Kristo ubwo yapfaga yabambwaga Prito, niho Paulo ahera ngo nabambanywe na Kristo. Ubwo Kristo yabambwaga, abamwizera bari bari muri we babambanwa nawe. Ubwo yapfaga bapfa hamwe nawe. Ibyo nabyo Paulo arabivuga. Inyuma yo kubambwa noneho hakurikiraho guhambwa cyangwa se gupfa. Abaroma gatandatu, Roma igice cya gatandatu, mwumve uko navuga. Gatatu, murongo wa gatatu, ngo nimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatijwe no mu rupfu rwe. Nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese, aba ari nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Dore no murongo wa gatatu, nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe. Vango Paulo ari kwifaringa ku mubatizo wabayeho, ari ku mubatizo utari uw'amazi ahubwo wo kuba guhambanwa na Kristo. Uko kujya mu rupfu ukajya mu rupfu mo mu imbere, ubwo Kristo yari yinjiye mu rupfu nawe uri muri Kristo. Nuvango nabambanywe na Kristo, nahambanywe na Kristo. Hanyuma hano gatandatu igice cya kabiri, ngo nuko ituzurana nawe, twabambanywe na Kristo, duhambanwa na Kristo, hanyuma ubwo yazutse tuzuranwa nawe. Izo stage uko aresha tuzose Kristo yazinyuzemo, aba bantu bamwizera isaha atagihari bari bari muri we. Biratangaje. Nuvango ukimwizera tayari biba bigaragaye yuko igihe yapfaga wari uri muri we. Ibi rero nibyo Paulo avuga ngo kubw'imbabazi zayo, ubutunzi bwayo, imbabazi zayo ngo iduhindura n'abazima na Kristo. Nuvango umuntu wagiriwe zino mbabazi z'Imana ahindurwa muzima na Kristo. Ntabwo bishoboka yuko wahura n'umuntu akubwira ngo yagiriwe imbabazi n'Imana adahinduranywe muzima na Kristo. Se niba icyo kintu mucyumva. Ntabwo wahura n'umuntu ukleminga cyangwa uvuga yuko yagiriwe imbabazi n'Imana ariko uwo muntu akaba atari muzima muri Kristo, akaba kivuga ko apfuye, akaba kivuga yuko apfuye yarimbuka, akaba kivuga yuko ari umwana wo kurimbuka agomba kujya muri Gehinomu, atazi yuko yahinduranywe muzima na Kristo. Hari nimbo turimba ngo Yesu ngo Yesu ubwatagipfa tuzabana nawe. Iriya ivuga ngo rewe ngo Yesu ubwatagipfa tuzabanaho nawe. Bavandimwe, ibi ni byo biri hamya nk'ibyiringiro by'abizera, ikavuga ngo bantu muzi yuko Imana yabazuye. Dore cyabaye, Paulo aracyakomeje description y'imirongo yabanje. Abantu Imana ngo namwe yarabazuye, dore cyabaye niki? Ni ukubera ko kubw'imbabazi zayo ngo kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo. Ubwo yamushyiraga ku musaraba yafasha abantu bose bamwizeye kera mbere y'uko aza, ifata n'abamwizeye igihe cyose yari ahari, ifata n'abazamwizera aribo twebwe n'abazadukurikira, bose ibabumbira muri we, ibashyira muri we kugira ngo ibahereze imbabazi bari muri we. Ibashyira muri we none ubwo Imana yamushyize ku musaraba ikamubamba, abo bantu babambanywe na Kristo bari muri we. Nubangwe igihe Kristo yabambwaga bari muri we. Kristo aratanga, arapfa, bamushyira mu mva, bajyanamo nawe. Uwo nguwo ni Paulo yita umubatizo wo mu rupfu rwa Kristo.
bahambanwa nawe bajyana mu rupfu ubwo Kristo yazutse ku munsi wa gatatu bazukana nawe bafite insinzi niyo mpamvu aka kanya n'ubusazi bukomeye kuba uku kuri kungana gutya kuremereye gutya warenzaho ikintu cyo kumva yuko hari ikintu Kristo yasize adakemuye ku bijyanye no gucungura umuntu hari abantu benshi batinya ijambo ryo wango Yesu yarabirangije kubera yuko ryagiye ryangizwa n'abagore ku butumwa bwiza bagashaka wango yarabirangije bityo bikorere mu byaha bihorere mu byaha baramire muri byo kandi biri vango se ngo twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute ariko nanone ntibikwiye uko yabirangije ariko nanone ukwiye kumenya ngo yarangije ibiki ibintu Kristo yarangije ni ibiki yarangije ibyo gucungura umuntu byose nuvango nta kintu na kimwe gisigaye umwana w'umuntu yakora cyo kongera kugakiza Kristo yatanze hari kakaba gacagase ugiye ngo kukuzuza nuvango yagatanze kuzuye yarapfuye arahambwa ku munsi wa gatatu arazuka bityo ukijijwe nawe wese abaronse ubugingo bw'iteka budashira ntabwo azarimbuka na hato ibyo byararangiye ni ibintu byabayeho ngo once for all once for eternity rubango ni ikintu cyabayeho rimwe mu mateka y'isi kikaba gihagije iteka ryose nta kindi kizigera kibaho nk'icyo ngicyo naho ndi muntu dutegereje uzapfa ubwo Kristo azerekanwa bwa kabiri ntabwo azaba agarutse gupfira abasigaye ahubwo azaba agarutse guca imanza abataramwumviye rero ngo yaduhinduranye bazima na Kristo gatanira avuga ngo kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu ngubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu wa mutunzi w'imbabazi Pawulo yongeye kudescribinga ikintu nanone kiri synonymous n'imbabazi cyamusunikiye gukora ibyo yakoze ngo ni urukundo rwinshi ni synonyme cyangwa se ni ijambo rifite ubusobanuro n'umumaro ujya guhura na zambabazi tumaze kureba hejuru ngo kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu arongera bisubiramo nko hejuru ko yari yavuze ngo namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu twabonye uburyo abantu babashaka gushyira itandukaniro hagati y'ibicumuro n'ibyaha ariko rikaba atari itandukaniro mu kuvuga ngo wenda definition ahubwo rikaba ari itandukaniro no mu bihano bigendana nabyo abantu bagashaka kwibwira yuko kuba ngo ibyo bakoze ngo byitwa ibicumuro ngo ntago ari ibyaha necessary ngo ntago ari ibyaha bityo ntago bizabarimbuza ngo ibikurimbuza n'ibyaha ibyo ngibyo ngo nibyo ukora utarakizwa ngo ariko iyo umaze gukizwa ngo utuntu uri gukora ngo twitwe ibicumuro bityo ngo utwo ntacyo twagutwara ariko ntabwo ari byo kuko Pawulo tubona avuga ngo namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu rubanga ibicumuro n'ibyaha ni ibintu byombi byari bifatikanyije bikoranye mu kiganza kugira ngo byicishe byice umuntu ndetse na Dawidi abikomoza akavuga ngo nakwaturiye ibyaha byanjye ngo sinaguhisha ibicumuro byanjye ari kuvuga ikintu kimwe akacyita ayo mazina yombi bityo rero ushake ibyo ukora ubu byita ibicumuro ushaka kubigabanyiriza uburemere ntibizakuraho ko bikwica nibikuraho yuko ibyo nabyo bigomba kukurimbuza Pawulo rero yongeye kubisubiramo avuga ngo kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu ibi bicumuro n'ubundi byishe umuntu ibicumuro n'ubundi nibyo byari bitumye ba Pawulo bapfa n'abandi banyabyaha bose bityo rero ntabwo mu by'ukuri bafite ikindi kintu kibishe kitari ibicumuro kubw'urukundo rwinshi yadukunze vuga ngo byose dukomeje kubona ukuntu biri gupfufunyuka bisohoka biva mu rukundo rw'Imana mu mbabazi z'Imana kuba Imana ari umutunzi w'imbabazi kuba Imana ifite urukundo rwinshi nicyo kintu cyonyine turi kubona nk'iturufu ry'agakiza ka muntu bavandimwe
Imana iramutse itagira urukundo, Imana ikaba nta mbabazi igira, nta muntu n'umwe wakizwa. Nta muntu n'umwe wakizwa. Kubera ko abantu bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Niyo mpamvu ibi ngibi nyine birangira byiswe ubuntu. Ngo byitwa ubuntu kubera iki? Ngo kugira ngo bibe bivuye ku Mana ubwayo bitavuye ku mirimo ya muntu. Kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu. Ibicumuro ubwabyo ni ibintu twari tuzize. Ni ibintu nabyo byari bitwishe. Ni ibintu byari bitumye tuguma mu rupfu. Hanyuma Imana ije kuko ari umutunzi w'imbabazi idusanga muri ibyo byaha n'ibicumuro muri urwo rupfu irangije iradufata. Ahita ashyiraho udukubo akavuga ngo ubuntu nibwo bwabakijije. Ubuntu nibwo bwabakijije. Bavandimwe ndagira ngo murebe uburyo mu by'ukuri Pawulo we ntago ari gukwepana n'ijambo ryitwa ubuntu nk'uko ab'iki gihe biyobagize ababigenza bashaka kugira ngo bishingikirize ku mirimo yabo. Ngo ubuntu nibwo bwabakijije ntago ari ibintu biteye ipfunwa, ahubwo ni ibintu bikomeye kuko ubuntu nibutagukiza uzarimbuka. Nuvuga ngo ubuntu buramutse butagukijije warimbuka. Nanone wigiye imbere gato mu murongo wa 8 w'iki gice cya kabiri aravuga ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Ni ikintu Imana yaduhereye ubuntu, ikiduhereza nka kado. Niba bino bintu ushaka kubikorera utandukanijwe no guherwa ubuntu, kuko ibyo wakoreye byitwa ubwishyu ntago biba ari ubuntu. Imana rero y'ubwayo kubera agaciro karemereye k'ibi bintu udashobora kwafodinga, ariko nanone cyane cyane kubera umuntu yahindutse umunyabicumuro akaba atabasha kwitunganya no kwiyeza, bisaba yuko Imana mu kumutunganya ibikoreshwa n'ubuntu bwonyine bitavuye ku mirimo y'umuntu. Ndasubira mu rwandiko rw'Abaroma yanditse nabwo, rwandiko yandikiye Abaroma mu gice cyaho cya 4. Pawulo yandikira Abaroma igice cya 4, mwumva ukuntu yavuze ku bijyanye na Aburahamu. Niba ari uko biri, twavuga iki kuri Aburahamu sogokuruza ku mubiri? Iyaba Aburahamu yaratsindishirijwe n'imirimo aba afite icyo yirata, ariko si imbere y'Imana. Mbese ibyanditswe bimuvuga iki? Ntibivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bikamuhanirizwa no gukiranuka? 4. Nyamara ukora ibihembo bye ntibimuhanira no guherwa ubuntu, ahubwo abyita ubwishyu. Ariko rero udakora ahubwo akizera utsindishiriza abanyabyaha, kwizera kwe kumuhanirizwa no gukiranuka. Nk'uko Dawidi yeruye nawe yeruye amahirwe y'umuntu uwo Imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo. Ati ibaze Imana ngo yashishuriye Dawidi ngo uburyo umuntu ahinduka intungane ahabwa gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo. Dawidi wa kera Imana yarabimuhishuriye yarangije ngo aravuga ngo avuga yeruye ngo hahirwa abababarirwa ibicumuro byabo kandi ibyaha byabo bigatwikirwa, hahirwa umuntu Uwiteka atazabaraho icyaha. Pawulo umukomenteta wizewe ahishurirwa yuko aya magambo Dawidi yavuze muri Zaburi yayavugishijwe no guhishurirwa yuko umuntu adahinduka intungane abikesha gukurikiza imirimo itegetswe n'amategeko. Dawidi wa kera kiriya gihe. Pawulo arabishurirwa yuko Dawidi aya magambo yayasohoreshejwe nuko yamaze kumenya yuko umuntu ahishwa gukiranuka no kwizera gusa bitavuye ku mirimo ye. None muntu wo mu kinyejana cya 21 uheshwa ubushizi bw'amanga nande bukubwira yuko imirimo yawe yagukiza itarakijije Dawidi n'ikiza Aburahamu? None hari n'Abayuda abana bisezerano
ukaba wowe uri umunyamahanga w'umunyarwanda muri East Africa. Ubwo bushizi bw'ubwoba ubuhabwa nande? Yavuze ngo ukora ntabwo ibintu ahabwa byitwa ubuntu, ngo byitwa ibihembo. Ariko udakora ngo akizera utsindishiriza abanyabyaha, ngo kwizera kwe kumuhanirizwa no gukiranuka, bimuhanirizwa no gukiranuka nk'uko Aburahamu yizeye Imana bikamuhanirizwa no gukiranuka. Rero bavandimwe, ibi ni byo butumwa bwiza Pawulo avuze muri testimony yiwe. Nibwo butumwa bwiza twumvise mu buhamya bwa Pawulo, ngo kubw'urukundo rwinshi Imana yadukunze, ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ngo ubuntu nibwo bwabakijije. Uyu Pawulo ibi bintu ntabwo ari ubwa mbere abivuze, arongera akabisubiramo. Ndetse iyo wigiye imbere uvuye nako nubwo ni yego nuko igira imbere uvuye mu gice cya kane tumaze gusoma cy'Abaroma ukajya mu cya gatanu, aravuga ngo umurongo wa gatandatu, ngo tukiri abanyantege nke mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha. Tukiri abanyantege nke mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha. Ntabwo Kristo yategereje abantu ngo babanze avizire muri future, arebe ukuntu abantu bazitwararika, narangiza agende afata ba bandi bazitwararika baribo ahereza agakiza ashingiye ku kwitwararika kwabo nk'uko abaruminiyani babeshya. Ahubwo Imana yafashe bano bantu bari abanyabyaha bapfuye bazize ibicumuro byabo, batari bafite ikintu na kimwe cyiza cyo gukundwa kibariho, irangije ibaribo itoranyamo abo ikiza, ibaribo igira intore zayo, ibahereza agakiza k'ubuntu bidashingiye ku mirimo yabo, ahubwo ngo bishingiye ku kubabarira kwayo, bishingiye ku rukundo rwayo. Yabwiye Abisirayeli mu gutegeka kwa kabiri ngo icyatumye mbakunda nkabatoranya mu yandi mahanga ngo si uko mwayarutaga ubwinshi, ngo yemwe nta nubwo mwari beza kubaruta, ngo ahubwo ngo icyatumye mbakunda nkabatoranya ngo nuko nabakunze, ngo nuko nabakunze. Nuvanga urukundo rw'Imana nicyo kintu cyonyine Imana yashingiyeho ijya gukiza abanyabyaha. Aha rero Pawulo yongeye kuvuga yuko ngo tukiri abanyantege nke, abahereheje, mwumve zino sinonimu. Muri iki gice cya gatanu aravuga ngo tukiri abanyantege nke mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha, abise abanyantege nke, arangije aravuga abanyabyaha. Birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutsi nkaswe umunyabyaha. Icyakora hari byashoboka ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza, ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Nkaswe none tumaze gutsindishirizwa n'amaraso ye, ntituzarushaho gukizwa umujinya w'Imana na se? Rumva, nuvango nawe ntituzarushaho gukizwa umujinya w'Imana nawe? Tukiri abanyabyaha, tukiri abanyantege nke, Imana yarigaragaje, igaragaza urukundo, ikunda abanyabyaha. Bityo ntabwo ari umunyabyaha wagiye gushaka Imana, ahubwo Imana Kristo yigeze abwira Nikodemu amusanze mu ijoro, aramubwira ngo nta wazamutse mu ijuru ngo agende ajye kuzana Kristo, ngo nta n'uwamanutse mu kuzimu ngo ajye kumuzamurayo, ngo ahubwo umwana w'Imana niwe wavuye mu ijoro aza gushaka abanyabyaha. Kristo niwe wafashe iya mbere, ntabwo ari umunyabyaha wafashe iya mbere. Ndetse na bugingo n'ubu Kristo niwe ufashe umunyabyaha, ntabwo ari umunyabyaha ufashe kuri Kristo. Uramutse ufashe kuri Kristo na nyuma yo gukizwa niwe ukomeza kudufata akadukomeza. Uramutse ari wowe umufashe, nta nubwo bwakwira kabiri, nta n'isegonda ryashira, ahubwo warimbuka. Rero bavandimwe, ibireka byongere kuba ibintu by'igitsika mutima cyangwa se ibyiringiro bifashe bicakiye umutima wacu, biwukomeze koko, biwukomeze, kubera yuko ariho agakiza kacu gashingiye, niho umukiro wacu ushingiye. Umuntu ugitekereza yuko akizwa n'ibyo yakoze we, uwo nguwo mugira impuhwe, ariko nanamuhamagarira kureba muri ibi byanditswe, kureba uyu nguyu Kristo waje gukiza abanyabyaha, kureba kuri uyu musaraba wa Kristo, urupfu yapfuye n'umuzuko yazutse, ngo kubw'urukundo rwinshi, kureba urukundo rwa Kristo yadukunze, ngo ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu,
namuburira uwo muntu nkamubwira ngo sigaho kongeranya ibyaha ku bindi, sigaho gukomeza kongera ibyaha ku bindi hejuru y'ibyo ukora bibi ushaka kongeraho no gukorera agakiza, nacyo kikaba ikindi cyaha. Kuko Imana ivuze ngo nyura hano ugaca hariya, icyo ubwacyo ni icyaha. Ntabwo ivuga gusa ngo ibyo wakoze nabyo byari byiza, ngo nabyo byari ugushakisha Imana. Ntabwo uri kuyishaka, kuko Imana yavuga ngo na ushaka Imana n'umwe habe n'umwe. Bibiliya iratsindagiriza ikavuga ngo no not one, na ushaka Imana n'umwe, ngo bose barayobye, bose bahindutse ibigwari. Bityo ibyo wita gushaka Imana bituruka mu mutima w'umunyabyaha, ntabwo ari ibituruka mu ijuru. Rero ngo ubuntu nibwo bwabakijije, na n'ubu na n'iyi saha ubuntu nibwo bukiza umunyabyaha, ubuntu nibwo bukiza uwizeye, kuko nta na rimwe ashobora guhabwa agakiza gaturutse ku mirimo ye. Imana ishimwe.